Yes, my name is Akai, joining me sounds great. This is Shekinah Studio 7. You know, you remember subscribe, like, share, comment. Poko Borokin Zagira, Obundi, Quit. Muko Nebel Guerrero, Matia Kuba Devira, Chama, Muko Mana Jose Movie in Sava Kench Channel, who Wajese, who wanna be out to go, Ariko, Turi, Iwiwe. Streets Nima to Yakuamo Wana, Usa, no. Remember subscribe, like, share, comment, Ubundi, Kimano Chile. Dutwike so rero twahageze ntago byari byoroshye nkuko wabubibona namwe tuba tugomba kuba ibikenewe kugira ngo twimanukire namwe mugomeze hejuru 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 imbere cyane remember subscribe like share comment reka twegeremo uko mubireba rero tukaba turi aho twabaguye ko tugiye kuza gukomanga ntabwo baradufungurira gusa ya ndabona badufunguriye hello bro ya tukaba twabugezeho rero bimeze bite pa oye itonde itonde uretse gato cameraman uretse iyo yaba bitonze cameraman oye ako urabura ibintu urabizi usanzwe bizi wana wigira ya twamugezeho rero cameraman mbabara kabisa mbabarira kabisa ibintu buretse wowe ugeze hano ute oba yewe hano na byango nyine tubyango ariko nahageze amakuru oya mbere kumbaza amakuru wowe mbwira aha waharangiwe nande aga yewe ndago nyine hano hari byaho mbere nako ajya wiyobekana kenshi nawe urabizi tukaba duhugu twakugezeho Ase, amakuru ubundi ni fresh narive narive rwose urabona hari ikibazo ufite banza usuze abakunzi ba Shekinah Studio 7 ibyo birumvikana ariko mbere na mbere ndabanza nsuze abakunzi ba Magare Madi Magare Madi Shekinah iraza arakarigeye arakarigeye gusa byari bitangaje byatugoye kumugera gusa turashima Imana ubu ngubu turi kumwe nawe tugiye kuganira byinshi rero ase ubundi ni karibu hak yes man inje na nura ngo ndabye ni wowe twakugezeho everything is gonna be all right yo ega ugire bro uramfashe uramfashe kabisa umva magara yanishye ariko uramfashe uramfashe nge rwose mubeshye Ewano benshi bamutwishuje bagara bwiza ukuri ngo ahantu narindi kugeze izisaha ahanga byarangoye nanjye kwagera none wumve ngo narinzi ngo ndi mwisi yagiye nyine n'abajama bayi ukuntu Yesu umfatira rimo that is amazing magari madiru nkuko mwakozimije mumutwaka mumutwishyuza mu makomenti yanyu twagiye tubibona kenshi gusa ewa namugezeho today namufite hake uri ibani kabisa ubwire abafana ko ugiye kutubwira Ya nkuko mubibona rero Magare Madiru yaduhaye karibu ndetse dusanzemo n'abashyitsi tutaramenya ibyabo reka tubahe Mike niki niki batubwire ati se from the niki niki umfashe kuri Mike imikoro rero yego ntabwo ugiye banyizi buriya wayi imikoro ni fresh nari nuko nayizere ku muca wanjye abaza mubite kuri sanitizer ubundi nze mbanze we zigaragara cyane kwa Magare Madiru ewa n'amabwiriza ya leta abakurikizwa sanitizer bari nayo buri kimwe cyose bari nacyo murabona ko n'intera hagati yabo ziba zirimo yes tukaba rero tugiye kubaza Magare Madiru
byinshi bimwerekeyeho atubwira ati ese impani impani yabagari nkuko mwagiye mu bidusoro kenshi usije mubwira remember subscribe like share comment ubundi twimanukire magari madir umeze fresh mani nirgo mani ya nagutindiye biragaye sasa n'amagambo ngira we wani ndio hayari no wanswe ari kuragira we kugira ngo muze kwivugira kwiye ubaze nuko uvuga twese sibyo mwanyine mbagomba kukubaza ibyo aba bantu nye bene wanyu babafana nakire comment nyinshi bambwiye ati cyakira magari madir koko gusa ariko nakwakiriye ya ewa wakoze kabisa nakwakiriye kandi ikintu kishimishije ni ikintu kimwe cyonyine kuba uje byibuze ukabuzanye na kamera kugira ngo ngiye nibwirire abantu ibyanjye byose Mwani, haka eri John ni munu, urenze, guturuka ye Muri Shekinah Studio 7 Haka Yes Byandenze Byakurenze, ewa, nanjye byavuriye kukugera hoto Gusa Kintu ushaka kubwira cyo ni kimwe Watangiye umbaza ngo magare, abafana, n'abakunzi banjye ndetse nabaje kinango bagiye bo kubaza magare magare rero ntabwo ari ibintu birenze nanjye ndi umuntu nk'abandi navukiye amezi icyenda nk'abandi nanjye narize nk'abandi biranga nk'abandi ibindi bicamo ariko ntabwo nakwirirwa mvuga ngo ngiye ngo nanyuze aha ngo nyura aha nyura aha icyangombwa gusa ni uko magare hari abantu bagize gute bakuze ibyo barakuze bagiye bamurikirana buri munsi bazamenya amagare yapfuye hehe ageze na hehe ibyamugoye ni ibihe ubundi magare madiru icyo cyo ntabwo nagisubiramo abamurikirana mu izina rya cano yanjye nta kindi magare madiru magare madiru mwabyumvishije mukora subscribe mukora subscribe like share comment ndetse na video zanjye bakazigeza kure cyane ewana share birumvikana rwose ikindi cya kabiri maze kureba ukuntu societe nyarwanda ibayeho muri no minsi hari utuntu nagiye mbona tuba tutameze neza ariko n'utundi tumeze neza ndavuga nti nta kuntu natanga umusanzu mbicishije mu gihe cyane yes ibyo nibyo twitaga kukubazaho Okay. Bityo rero reka mpomeze nakubwiye ngo ngira amagambo ngira amagambo kabisa bagare batiri barakunze uravuga byatanga ntabwo ndi buguce ntabwo ndi buguce ngira igice ndaza kubwira wereka we mu mwanya sibyo nawe ndaza kugumba n'umunyamakuru cyangwa se mu biro wibaza umisizi oya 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 ndaje niwe nje gushaka twagi nukuvuga ngo nakubwiye ngo mbicisha mu nzira yo kugira gute yo gukora amavideo ayo mavideo rero birumvikana nk'uko nk'abantu abo aribo bose iyo urebye videwo igira icyo bita iki abafatanyabikorwa ntabwo magare nari kuza ngo mbabwire ngo barararara ntabwo ugenda umunyamakuru ujya gutara inkuru hirya no hino ngo ninageza nze ngo mbabwire njyewe ndafata igitekerezo nkandika narangiza nkavuga ati nkeneye abantu bameze gutya bafite isura imeze gutya bagaragara gutya mu gihugu nkatoranya narangiza nkavuga ati aba bantu nibo twakorana tukubaka sosiyete bityo rero uje udusanga hano niyo mpamvu nakubwiye ati nari nzi ko ari jye jyenyine turi mu gihe cya kovide twagiye mu muhezo turi hano mu rwego rwo kwitoza filimi nshyashya noneho y'uruhererekane yo bita umuvandimwe ariko urimo urayumva ndayumva umuvandimwe bagereza bavuga gute brother mwabica mu bro ni umuvandimwe w'umukobwa se ni umuvandimwe ni umuvandimwe se tu se tu ubwo abantu bakenera bazayireba impamvu nayo si umuvandimwe mbereye iburyo bwanjye kuko n'ubundi umuntu ahera kugize gute umwegereye uyu ni umukobwa nkunda cyane ukunda gukina neza ukunda gukina neza abantu bakunze kutubona twagiye tumubona kenshi kandi akaba ukabona na bifiringa
reka ndege kuvuga byinshi reka muhe mikoro yivuke uko akina yitwa gusa ikibazo cy'abantu bamuzi ukazina kandi kandi aso eh we ya wivuga ni so oya ogerijwe ogerijwe ewa akazina kandi aha sumute wamenyekanye muri filime Magar Madiru ewa tukaba nawe turi kumwe nawe nkaba ndi kumwe nawe Wow, onde o magari bati? Muga serica americana, maga dos time, o que se? E tio muga o inimigo. Ah, não me chama mais. Yeah. Não. O povo com ele é muito chato, mano. Tu já se mudou com medo dos time, aí só cora. Aí só virar aquele zelinho com o mugore vai. Muga o acabam de entender? Morate. Ah, morate. Vai bom, Yari. Deve ser vamos. Morate, nani do mo fana morate, cê. Não me manda. Yeah. Chuchari mo aí manda. Não manda aí para o frente. Nica agora. Ah, bom. Yeah. Há no relo há lá, no vai chan. Esse é o meu curindela. Eh, de qual é o meu? O meu curindo, mo ano o anyari, o anyo morate, o anyo sumut. Magari Madiru, sibyo? Nukuvuga ngo sibyo. Abizi ko ni Imana ijya kurema. Hey ku mugabo. Kwagiye ku mugabo. Aha. Okay. Twendele. Nukuvuga ngo. Uyu mugabo ngiye kuvuga ariko muremo ibitwenge. Uyu ni umugabo uri serio mu kazi ke akora akabari Nawe nyirishekina Studio 7 mwayumvise? Yoana boss wacu. Akumva ko banana banzaniye. Eh, batutegure bako. Yarangiza akaba ari we producer. Akaba umujyanama. Urumva ni byose. Ni ngombwa. Navuga ni ngombwa. Itakora. Ntabwo nakwirirwa mvuga byinshi. We ndagira ngo yivuge yari ku mukino. Wamagari, wande. Tukawa turi kumwe nawe. Yewe, nitwa Mugisha. Ndi wahoze cumbikiye Magari gihe. Yari yarazereye yarabuza waje. Ariko nyine aza kunanira, maze kunanira, ndamusezera ndamwirukana. Nuko, nibwo yaje kugenda, ubwo nanjye sinzi aho aherereye. Magari Madiru bivuze ko yari yarakunaniye. Yari yarananiye rwose. Nahoraga ninginga, njya inama, ariko yari yaranze. Gusa Amusengeraga hanyuma umusigeze kwakira gakiza nimba kikarimo ntago mbisi. Reka nkubaze gatonya. Wenda you know turi kuvuga buri kimwe cyose sibyo hano twasuye Magari Madiru ndetse na timu iyo twagize amahirwe tuhita tuyihasanga. Na amahirwe kuba nababonye mwese. Bivuze ngo ngiye kubabaza buri kimwe cyose abakunzi ba Magari Madiru bambwiye ngo mbabaze. Ndakubaza wowe. Ukina muri Magari Madiru witwa Mugisha. Yego. None se ubusanzwe ubundi bakwita nde? Yo, ubusanzwe amazina yanjye ni Eric Ngirwa. Yego. Nkaba koko nkuriye na Shikina Studio kare nuko mwabivugaga. Ikindi nyine nisanze nkorana na Magari muri Magari Madiru. Yararyoheye gusa nasanze ari umuntu mwiza. Nubwo mu inama ntazi ariko mu busanzwe nasanze umwana mwiza pe kandi inyagamugayo pe kwa mwakorana mukamwagira kuri ya murabyumva rero uyu mugabo niwe mujyana amandetsa akaba na producer wa Magari Madiru usiruha ni buryo ni bumoso gutubwire hano ni buryo ni buryo iburyo bwe akaba ari umukobwa mwiza cyane ni buryo bwande ni bumoso bwande bwande ni cyane cyane ni bumoso bwande ni buryo bwande okay rero rero katubizanye kuri studio eh ni buryo bwo ramugabo yicaranye ya numu sister rero nkuko mubibona ya after look nziza no nawashobora kuba I think akora ari muri Magari Madiru. Nawe tukaba tugiye kumubaza utubazo dutoye. Amahoro sister. Refresh. Ibintu byose ni hejuru hejuru. Ya, imbere cyane. None se bakwita nde bundi amazina ukoresha muri Magari Madiru. Ko mubizi ni Dina. Dina. From Magari Madiru. Since Karayuga.
Ni walokoso. Walokoso. Nuko ngumva le ni walokoso. Dina. Dina. Ah, bagari butuje ndacyabaza. Dina. Ngunda amazina yawe bakwita nde? Ndakoresha muri magari madira. Amazina yawe inya kuri koresha mu rwanda mu. Cyane ari kuri ifa. So, nitwinga bire. Ingabire Claudine, nice name kabisa. Yo. Ese ni ryari watangiye kwiyumvamo sinema eh? Uburyo wumva ko urubuga ubusitimu n'abantu bakumenye nka Dina muri magare. Yo, gihe byaturutse kugira ngo ube mu sinema eh? So, ne. Eh, akomeza bashimira mugisha. Mugisha n'umwana mwiza wa motive ni nawe sponsor. Eh. Kanawe. Mugisha. Eh. Bibino se wabigiyemo ubikunze cyangwa ya ni producer wa guhase ngo. Ah, n'ubundi nari kundaga ibintu. Ukora kugenyere ni warakoso since kanawe. Warakoso. None se. Okay. Ni iki wabwira abakunzi bawe bakomanye muri magari madilo So icyo nababwira ni ukomeza kudushyigikira bakajya kuri tubona share like and comment ubundi tugakomeza tubacyohereza hejuru hejuru ya bamwita Dina rero mwamumenye muri magari madiru arakoze cyane atubwiye byinshi gusa turi bumugarukeho ntabwo tugiye turacyafite n'abandi ben magari madiru aha naho nanga ni heha bo okay ni ukuvuga ngo muri aka kanya eh reka mbivuge neza ntushe urabona abantu ndi kumwe nabo benshi Urubyiruko usibye nabagaba hari n'abantu n'abatoya nkorana nabo muzababona n'abakagabo abantu bajye babasha kureba kuri cyano kabisa bakayikurikirana umunsi ku munsi n'akagabo muzamubona n'abandi muzabona ni ukuvuga ngo urubyiruko muri iyi minsi rw'iki gihe yego ari ukuntu sinzi ari ukuntu njya mbona imyitwarire yabo Aruko njya mbona igitware yawe tameze neza ariko iyo ubashije kubona umwana nk'uyu nguyu asumuturamubona asumutaramenyekanye cyane uyu umwana butoya umwana butoya ufite akazoza iyo yicaye gutya agatekereza akavuga ati hari ikintu mbona sosiyete nyarwanda ikeneye sosiyete nyarwanda muri iki gihe ntabwo dukeneye bya bindi byo kuvuga ngo ndahiga ubutwari nakubita runaka ntabwo dukeneye kuvuga ngo ndakurusha iki ngiki ngewe nazana abahungu banjye bakagusekura muri iki gihe dukeneye sosiyete nyarwanda yo kuvuga ngo va mu buyobe njya mu byiza va ahantu haragushuka ujye hehe ujya aba rero kuba babibasha my friend reka mubyize ukuri gukina filime buriya ni impano ni impano kandi impano ya mbere urayivuka ariko iyo urebye aba bantu ukuntu baza bakitanga Dina wamubona Dina aratwika koko wamubona hejuru cyane kabisa muri aka kanya bakamubonye afite indoro y'ukuntu uyaye gutya niki niki nda urabizi bro niki niki urumva ariko kugeza izi saha ndatanga ubuhamya ko abaye ari n'umuhanzi yaririmba gospel none reka mubaze akabazo gato ibyo bintu koko wabikora waririmba gospel ubundi ibintu byose nukubigiraho shati waloko so okay nuko rero tumaze kwicara na producer wanjye nkuko wumva ngo muri bibiliya ati aricara avuga ati turi mu
Umuntu. No no twebwe twarije turavuga ati duhindura umuntu. Ya. Duhindura. Nimuze ko na Bibiliya muruzuzanye. Kuko Imana arica irema isi irema ibintu biri ubwo yishyizeho byiza. Ishyiraho iki? Abantu. Abantu. Abantu mugende mwororoke. Umusenyi w'inyanja irica yawe ati tureba iki? Umuntu. No, natwe twarije turareba ba bantu Imana yaremye twe twabasomye by the way. Ibiya kabisa te urumva. Ntabwo nakubwira ngo ni yose ariko inyuguti zibamo. Zose yonso ni imfasha. Magare madi, sibyo? Aha. Inyuguti ziba muri Bibiliya twese turabizi yo ay niki niki. Ariko ushobora kuba utazi ngo izo nyuguti ni iki ziretejwe ni. Nacyo nyine nakubwiye. Ya. Tumaze kubona ukuntu abantu bagenda nta rukundo rukibamo. Avuga ati byanze bikunze impamvu nta rukundo rukibamo nuko harimo abantu babana bacengana hari utuntu batuzuzanya batabwira n'abata none twe twaragiye turatekereza turavuga ati duhindure umuntu mu buhe buryo rero turicara turavuga ati mbo urabona hari ukuntu umuhungu wasigaye ari utuntu tw'utudivorce umugabo yagiye ahangaha gushakisha umudamu yasigaye agira gute mu bindi bindi ibyo twakoranye nande aha biriya rero iyo tubikina ushobora kubireba ukavuga ati magare ni udukomedi arimo ntabwo ari komedi kuko tuba turimo tubibira ibanga ibanga urumva nimba ugiye uze no kugaruka umenye ukuntu uri buganire n'umugore wawe umenye ukuntu uri buganire n'umugabo wawe kugira ngo ube openi nawe openi noneho n'urukundo rugere gute saka saka kandi umuntu iyo mwakundanye mwizera ko nta kintu mwapfa siko bimeze nuko twatekereje turavuga ati tugomba guhindura sosiyete nyarwanda mbese n'isi yose bo nari ngiye kuvuga ngo n'isi yose ariko nibuka ko icyongereza cyangiye kukivuga ruhinduka ururimi rw'urukozasoni n'icyacayina Yeah, this is my guy, my dude. Mwana afugi chino. Mwenye uga nye gata. Sige la mwaya di. Mbuzich. Ano mwperezdu mwen. Sinzu aka nuka ka interview. Yala ni mafuga. Nuka na njijira afuga. Tija kumbu kumbu faba. Maji zekuri chango. Ngo arimo mbavuga ngo so kandi ugasanga nicyo cyongereza avuga umubwiye ati ngaho kongera irindi ijambo wapi rero ariko icyo nizera cyo ni uko tuzatangira mu Rwanda tuzamuke tugere muri East Africa ndetse n'isi yose kandi nzi ko nzabifatanyamo n'abakunzi banjye uwo mushinga turawiga turawutunganya ubundi madi Magare byo ni izina nuko nawe witwa nde? Hakayirije. Aha ende? Hakayirije. Itonde ko ibyo turaba turisesengura. Watwarira yacu uretse rya tresiro. Ya nawe. Iyo Magare ni izina. Yes. Madiru. Madiru. Magare Madiru. Ni ibintu byerekeranye n'ubucuruzi. Eh? Yakdiru nyine to. Eh, ukora gutyo sibyo? Noneho nge naje gushyiraho Madiru. Kugira ngo mumenye yuko aho ugenda hose abantu buri kumwe nabo ntabwo ari abantu muba muri kumwe gutya gutya baba bari muri diru muri diru muri diru tuvuga ati ngo ni madi uyu nguyu mbona keraza akambwira ati none se ndashaka udufaranga udufaranga wakabaye magare azizi na magare ariko njyewe namara kumurya namurangije utwe naducucuye nahita nza kwasa umuta nkagira gutya namara inda yamara kugeramo ntabwo azaza asanga amagare azaza asanga agiye madivu ibintu byerekeranye n'abagore singoro banitiriye mu madivu yawe magare madivu njye kuri uyu munsi twageze umugisha ni ukuri kw'imana mwabibonye ariko hari akantu nshaka kugira ngo ubwire gatoya ya nuko uko imana ku kantu ni ingenzi ariko mbere yo kukakubwira banza ubaze ikibazo ndabizi abanyamakuru natwe mfite ibibazo byinshi hano numbaze ngenda ahita ngira gute
First of all, ibibazo mfite hano ni byinshi byo nkuko mwa mubize abakunzi ba Shekina Studio 7 tuba tubafite byinshi cyane urugero ngo ewa byinshi byiza tuba twabaye tugomba kubagezaho ubu ngo turi kumwe n'amagare Matiro na timu ye yose uko imeze so byinshi mwibaza nk'abafana bacu ni byinshi tubakorera magare Matiro nibajije uburyo ari gukora ibintu bye n'ibibe turimo bya COVID-19 n'iki ya nibyo tujye kubanza kumubazaho akatubwira magare Matiro. Yes. Ase ubundi wewe urabona ni iki cyorezo cyane ndetse cyagiye gifunga bimwe na bimwe mu bikorwa abantu bakoraga ese wowe ni iki cyagungabanyijeho ni iki cyatumye umwungu tubasanze hano kandi turi mu ibi bihe ya ugiye kubitubwiraho byose tubimenye kamwereke. Yes. Ufite imodoka? Ya ni ya boss Shekina. Ujya usoma ku icupa? Nawe uri kumbaza ibibazo bro, njye ndi umukristo ariko oya uye wita njye navuze ngo ujya usoma ku icupa niriya cupa ubundi mvuze niriya cupa mvuze ntabwo niyisamye nasandara ariko nsoma ku icupa ry'amazi ntacyo n'akanyange n'akaniri n'utundi twose ubwo sino rero ukuntu gahunda zimeze ibintu byose byaranze wowe byaranze wari uzi ko byanze ndabyumva kenshi cyane ngo byaranze mbere yo kugira ikintu mvugaho mbabarira umbere umwanya umuntu umwe we wumva hano ushaka aba ari ubivuga wowe ndagenda aza gusozanya utaza no kugira ngo twayivuganye mbere umwanya. Ok, ngiye guha umwanya Asumuta, si byo? Asumuta ugiye kutubwira byinshi nyine biki byahinduye ubuzima bwawe muri COVID ya uburyo uri kwitwara mu ibi bihe turimo ya uburyo uri kubasha gukora umwitozo uburyo ya uratubwiye icya mbere gusa duheraho ibibazo mpamfite biba bifite a b c d g cya a ndakubaza muri COVID wakurikije amabwiriza ya leta cyane cyane narayakurikije kuko utayakurikije yaba natayakurikije simba nicanga bikumbona none se ni iki cyabangamye gitewe na COVID gituma mu ntego wari warashyize imbere zigenda ziferinga ukuntu ni iki cyapfuye kuri wowe ikintu cya mbere cyapfuye cyababaje n'abanyarwanda bose hafi muri rusange atari njye njyenyine nk'ingenga y'amashuri nakwenda ko ubungubu ejo ndi gutekereza kujya ku ishuri mu gitondo yego ariko ubungubu ndi gutekereza kubyuka sinzi narimbwa mbanza icyo ndi bubyuke nkora bitewe yuko nta shuri rihari rumva yahungabanyije ishuri cyane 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 ikindi kuri uko twabagezagaho filime cyangwa komedi ko nabyita byaragabanyije cyane kuko abizi buri ku wa gatatu cyangwa ku wa kane twarasohoraga kuko bitewe n'iyi COVID nta kuntu wajya mu muhanda gushutinga ubona abantu bari kuvuga guma mu rugo niguma mu rugo ibingibi byabaye nk'ubusubirasi cyane byaduhungabanyije ubungubu basanga dore metero ubungubu nabaga nk'umuntu wanenda muri komedi turi gusomana cyangwa turi gutera amajoke cyangwa urabona nka biriya bintu wabonye babanje kwisiga ngo ni sanitayiza biriya byaduhungabanyije cyane none se Asumuta asa ndi gukoresha Asumuta cyane hano bibutsa amazina yawe ubundi fest amazina yanjye ya nyayo ariko irangamuntu nitwa Abijuru Diane. Abijuru Diane. Okay Diane. Ya, muhora kire rero nawe tukaba tumugezeho akaba agiye kutubwira zimwe mu mbogamizi zazanywe na COVID. Muhora kire.
watangira wibwira abafana bawe nkuko basaba kutubaje byinshi bya ku ewa barakutubaje koko natwe ubwacu biraturenga murakoze nitwa muhora cyeye muri filimi cyangwa amazina niswe n'abyeyi mukashi ka Jeanine yego murabibona nyina muri filimi bagare matimu cyo saba abanyarwanda Okay, so namwe bishire yo bamwita muhora cyeye ababwira ati mukore subscribe kuri channel Magari Madiro ndetse mukoreshe ya like comment ubundi mukomeze mwimanukire yo muhora cyeye turabaza sibyo niki ubona covid yagungabanyije wowe nkawe ndetse n'abanyarwanda muri rusange narawukoze covid muri rusange kuri twese n'icyorezo nawe urabibona ariko ku bwanjye areba nyine ngo nyine umuntu ashima imana kuko bukeye ariko hari n'abandi bubu bameze nabi kurenza wenda ngenzi cyangwa n'ahandi ariko covid yahagaze byinshi nk'uko mugenzi wanjye yabivuze amashuri yarahagaze akazi karahagarara Zareng. No kuvuga ngo noro uwo ni muhora cyeye uri kubabwira. Nose muhora cyeye. Ni iki wabwira abanyarwanda? Mu buryo bwo kwirinda COVID ku buryo nyine ya babwire uburyo bayirindamo n'izingamba zaba kugira ngo icyorezo kibashe gucika burundu. Mbere bahora babitushishikariza kandi bahora babitubwira pe ahubwo ni ukubibutsa ni ukwambara agapfukamunwa neza gukaraba gushyiramo intera kandi na ya masaha yaboneka yo gutaha dore dore ibintu byarakomeye bakabyubahiriza ura nicyo cya mbere muhora cyeye noneho wasoza ubwira abafana bawe ikintu cyose ushaka kubabwira nkanjye muzi kuri muhora cyeye nk'abafana banjye mbaye peace mwese kandi mudushyigikire nicyo cya mbere kugira ngo natwe dore dore nyarwanda natwe twiteze imbere kugira ngo ejo n'ejo bundi tuzasanga umuntu ari ku muhanda ari gusabiriza mudushyigikire nk'abafana banjye rero ntabasuhuzaga turabakunda timu yacu murayibona Nyamagare ndamushimira nkashimira Asumuta nkashimira buri muntu wese kuko ni abantu badufasha nabo gukina neza kandi bazi gukina neza mu gikuri muhora cyeye hari ikibazo abafana bawe bigeze kumbaza ngo nzakubaze nta gisubizo nari ngifite ubundi ufite umukunzi Narukundo Nakinda focus inzo atari umufungo mwibutse kugomba gukora subscribe kuri channel Magari Madiro like share comment ndetse no kuri Shekina Studio 7 twa twagiye kuri wa mukobwa wacu hejuru ya ngero bibwira abakunzi aso nkaba tsuni dutanzira ni Dina from Magari Madiro dafata ya Dina is a fresh. Yeah. Umwita Dina rero tukabona we tugiye kumubaza bimwe mu bibazo bikenya
nkagiye mu mutubazaho ndetse tubanamubaza kwizi ingaruka nyine uburyo ngitwaye muri covid nimba yaragiye ku murenge ya dina niki ubona covid yakwangije Ganje, COVID ganje, umbandaje six. COVID, ce ai gira? Six. COVID yatumye udakora. Six. Ah, ni six. No, ubaze kuvuga ngo mbandagije imanite nange mbagiye mu bitwa abana. Ubwo nago uraba umuntu. Uri umuntu. Ndi umuntu ariko ngiye. Okay. None se ukubaze bimwe mu by'abafana bawe nawe bagiye batubaza ngo tuzakubaze tukugera. Nashimishijwe no kuba none nababonye mwese. Nanze ko muri wese utajya kumureba ukwiwe. No, no, sante muteraniye hamwe. Ya none ufite umukunzi. Shaje bize barimo. Ibyo bakunze mukunze ntawe. None se wifuza umuntu meze ute mu buzima bwawe. Umuntu meze ute? Ibyo ntabwo ndabitekereza mwana. Umuntu abakiri gushakisha ubuzima. Ntabwo urabitekereza. Ntabwo ukeneye umuntu runaka. Ntabwo ukeneye wenda nk'umuminisitiri. Oya, ibyo urabitekereza. Okay, nibyo giye kutubwira. Warabi ubivuze ngo urabitekereza. Ariko ntibiraza. Ntabwo biraza ariko urabitekereza. Utekereza nk'umuntu umeze gute? Ntabwo birakuzamo. Niba atari ibanga ufite imyaka ingahe? 18. Dina, ni ryari umuntu yigeze kukubwira ijambo ukumva rigukoza hano? Ntabwo mubajije iryari ryo, mubajije ni ryari? Bibiri na cumi na karindwi. Iyo yari A, B, ni iriya yakubajije? Yambajije cyangwa yambwiye? Yakubwiye. Ya thanks Dina. Tukaba rero tugiye kuri producer Shekina. Mumuzi nka Mugisha muri Magare Madif. Ariko umwita producer ubundi Shekina. Turamuzi ni cyama mari yarama mari yako. Amahoro amahoro boss. Yego boss. Nawe tukaba rero tugiye kukubaza ibibazo bimwe mu bafana bagira abafana. Wewe uri n'umuhanzi nagiye mbona indirimbo zawe nyinshi. Bantu barakuzi. So, abafana bawe ni iki bateganyirije mu mwaka? Ni byiza gusa. Ni byiza gusa. Ni byiza gusa ari ubujyanama, ari n'abakora abakenera serivisi mu zonkora. Urumva mba nifuza ko buri wese zamugeraho neza nk'uko abyifuza. So, ni iki ubona COVID yangije mu mikorere yawe ndetse no mu mikorere y'igihugu cyose? Rero hari igihe ubaza umugani wigiza nkana, biragaragara ibyambayeho nawe byakubaye urabizi. Byose byatubaye. Kimwe cyo ugendesheje n'akazi nkora, akazi karakuye. Mu kazi k'u producer nkora harimo nawe no gufotora abageni mu makuru bisanzwe. Rero nimba
bidije amakwa gahagarara ruma nakazi mbona abakira banje babagerina fotora gandi baboneka icyo giye nyine haje ho ubushomeri ikindi naka kazi kacu dukora kwa magare madiru nko mwayibonye nyine dukina filime urumva nimba twaje dufite iyo mirimo dukora tugagarara gushutinga cyangwa tukamara igihe cyangwa dushutinge neza nkuko byari bisanzwe urumva icyo gihe ugenda nyine ubetera ubetera kandi ukora kare akazi bivuga ngo ugenda aho gukumenya kimaze kudakora rero bwa bumenyi muri rusange rero ingaruka ntabwo zitagezeho utuye mu Rwanda ndetse no hanze ku isi yose ingaruka turazizi zirahari none se mu rwego rwo kurwanya covid nicyo wabwira abanyarwanda umuntu bafata nk'icyitekerezo nka mugisha ndetse ukora n'akazi kenshi ndetse abantu benshi nyine ni aba role model nyine uba uri role model wabo ya ni iki wababwira mu rwego rwo kugira ngo ibi bintu by'icyorezo cyanduke burundu yo icyo nababwira cyo cyambere ni ukwirinda kuko ufite ubuzima n'ibindi ubasha kugera kuri byose ushaka gukora utirinze ukarwara nandi akazi bwanjye kahagarara ko sinagakora rwose ikindi no kumenya yuko kwirinda ntabwo ari inyungu z'igihugu nkuko bamwe bababwira ngo guma mu rugo ati hey abana bo baratubangamiye baratwiriza mu rugo ntabwo kwirinda ntabwo ari inyungu z'igihugu ni inyungu za wowe nko kurinda ubuzima bwawe nimba polisi y'u Rwanda ikubwiye ngo irinde cyangwa se kurikiza ingamba zo kwirinda ntabwo ari ukugira ngo ikubangamire cyangwa se ikunde isoza imirimo yayo gusa kamena ni ukugira ngo wowe ubeho rero numara kumenya ko ubuzima bwawe ari inyungu zawe ugomba kwirinda ntabwo ukubwirije si na ngombwa ngo bagombe ukorere ku jisho mbese ugomba kwirinda uzi ko ni inyungu zawe yes hari bimwe nawe mu bintu babafana njye nawe bwa ati ewa hari ibintu amata yabyaye iki ya mwese nari neganya kuzabasura ariko nagize amahirwe mbasanga ahantu hamwe rero ntabwo ndi bugende nakubajije ibibazo abafana bawe bagiye babaza ngambwira ngo nzakubaze so ubundi uri Mariye ufite umugore n'umwana Uzengura umubyeyi? Yes, umubyeyi. Ese n'umuhungu wawe aka kanya kubwiye arashaka kuba umuganga. Wamwemerera? Ntekereza ko ubundi nk'icyo ndicyo. Nta wabimbatirije. Byabaye mu byifuzo byanjye ndabikurira mugendamo. Rero nawe aramutse abisabye. Namureka. Cyane yuko nyine mbabona ko biri mu mpano yari ikivuzo cye nayo mufashamo cyane ya mwamwumvishe rero mwamumenye cyane nka Mugisha gusa ni producer bamwita Muhirwa Eric amazina ye nyakuri Muhirwa ukunda iki cyane kurusha ibindi nkwande ibintu byinshi ariko umugani urumva kijyanye n'iki bigendanye n'iki urabona mwiyise umuntu wese wavuga ati nshobora gutemberera ko ku gisenyi niho nkunda urugero cyangwa iboneka cyane reka nkubwire ubundi ibyo nkunda byo bihari icya mbere nkunda ni umuryango wanjye umuryango wanjye umushyiri wanjye n'umuhungu wanjye aho ni abantu baba ku mutima wanjye aho n'abandi hose iyo bameze neza mba meze neza ikindi nkunda nkunda imana kuko nibajira ko nibyo nkunda afite umuryango wanjye niyo mukesha rero iyo numva ndi mu mana nkumva ndi mu by'imana mba numva nishimye mbuwe neza ku buryo mba numva niyo napfa kamere umubiri mu mana mba numva neza ya uwo bamwita Muhirwa Eric akaba ari producer w'amagare madini ndetse akaba anayoboye na studio bita Shekina Server. Tukaba twagarutse rero ko mbonye sani wacu wamwita amagare madiru ewa ni mbere cyane umusirikare
isura ni yayi ndiko ntagindo. Agindo kape. Magare mati. Aha. Uri tayari ngo bazi. Ewa. Je nakubwiye ngo ikintu cyambere na mbere. Yeah. Babi, Wewe ni iki kiri principal cha kubangamiye cyazamwe na corona. Shakamba mugize ukuri wanga kuye. Urumva? Yeah. Amaso yanjura abo. Ndiko nyabona ndagucunga. Imirimo yanjura yibona. Ya ndayibona. Iyo nabega vuka munwa. Na muntu menye ko ndu ko mfite ubwanwa cyantabwe ndu mfite urumva cyo nyine kugira ngo ngiye umuntu umugabo ngo pfuka umunwa ibyo byarambaga n'icyo rezo niko bimeze nta nubona nabishinja pe kuko ni no kumfasha kunshishikariza ziranga ariko byarambaga ha icyo ni kimwe ikindi cya kabiri ifite most ushaka kuganira n'umuntu mwuzuzanya hari utuntu ugira utugeste wakoresha umunwa wakoresha ijisho wakoreye isiri ryose biragenda na hejuru ibyishimo byarapfuye natangiye ndakubaza mbere umbajije ndakubaza ngo wari wasema ku icupa wambwiye ngo iki abantu ibi umwumarishi mani ariko urumva ko no mu muhogo ndameze neza ntabwo meze fresh ariko gusa ikintu cyadukomye mu nkokora ni ukurika mu byiza ukuri magare twari dufite gahunda pe asumute yabivuzeho cyane ariko icyorezo mu byiza ukuri ikintu cyakoze cyadusubije inyuma nko mu navuga ngo ni mu binyeja nuko twe twari dufite gahunda yo kujya imbere cyane ariko cyadusubije inyuma ariko ntabwo cyaduhejeje yo kubera ko urabona twari yanganze tujya kwipimisha dusanga turi bazima duhitamo kugira tuze twifatira ahantu tube twibereyeyo twitoza nakubwiye ngo filimi igiye kuza bita umuvandimwe uzaba uyibona ko ariyo muri covid ndakubwiza ukuri ariko muri rusange abantu benshi twari tumenyereye kubaho turi abafunze wambere nagiye kumva mu mbaga ngo ku wa gatandatu usenga itariki niyo ngo uzaza byagenze gute njye ntabwo nakucuye byagenze gute umwana nzamuzana na leta ibizi inkweto mwisimbukira ngo bataye ngaya ku wa gatandatu nk'umuntu wajyaga wimwera akantu nkaguze ngize amahirwe hari umuntu kandi ibyo ntibikiba bagare madini umwana ni byinshi ibintu byerekeranye no kuvuga manivezi ntabwo kuko ni ko kantu umuntu yabihaga n'abana b'abandi reka da yagije byose nawe ikintu nakubwira cyo covid yarangije imana yarangije rwose nicyo nakubwira magare madi ni iki wabwira abanyarwanda kugira ngo nabo bumve hari abantu benshi baba bagukurikiye bakureberaho bagufatireho urugero hari nk'abana bavuga ati magare madire kubera twabonye akora n'iki n'iki bya bintu runaka yawe ukaba uri role model wawe so ni iki wabwira abanyarwanda nk'umuntu ukurikirwa n'abantu benshi okay ikintu cya mbere navuga mu kiguzi bahindura imico umuntu uzi ko hari ukuntu abaye Thank you.